nuko ndebe no basi yatinze byagenze biti cyose ni murabyumva neza. Ariko papa ndakeka rero irimuze rwose irimo iraza pe. Okay, sawa reka tubitegereze nyine nta kibazo. Rero papa nari mfite rwose ibibazo kandi rwose buri gihe mpora mbyibaza pe byaranshobeye. Ibibazo kise kandi none hora. Nyine papa urebye amafaranga afite amazina menshi. Nk'amafaranga urimo umuntu ayo ngayo bayita ideni. Amafaranga dutanga mu rusengero akitwa amaturo. None amafaranga twishyura kuri banki akitwa inguzanyo. None amafaranga yohereza umuntu ko yakora agaservice keza bayita tip. Ikindi kandi amafaranga dutanga mu bukwe nayo akitwa inkwano. Amafaranga kandi mu guhana divorce yitwa umutungo. None amafaranga yo boss yishyura abakozi ni umushahara. Kandi none amafaranga twishyura kuri leta ni umusoro nyine. Amafaranga twishyura muri rukiko akitwa amande. Amafaranga yo leta yishyura umukozi ku zabukuru akayita pasi. None amafaranga duhereza abana bakayita indezo. Gusa umwana none wasigaye yarasaze ibi ntibikere maravuga none hora. None papa iki kibazo njye nibaza ni kimwe. Amafaranga umuhungu ahaye girlfriend we aya mafaranga yo twahita ngo iki? Jori rwose pe nkubwije ukuri nanjye numva nta kintu nakubwira pe kuko nanjye urebye byaranyobeye rwose ukuntu bayita. Mwaramutse mute mwari? Yego shajorije we none se ubundi kuki wakererewe? Sinakereye kubera icyapa se. Ngo icyapa cyapa se kandi? Nyine ndi munsi ndimo ndahazana we n'icyapa cyanditseho ngo imbere hari ishuri ngo genda gake. Rero nanjye yongeze aho ngaho nanjye nakoze imbi cyapa cyinsa. Okay, nyine ngaho voye cyane tuganire. None se ubundi shoreka nkubaze. Ubundi ukora imyitozo ngororamubiri kugira ngo umubiri ukomeze umeze neza? Kubera ko ndabona bamaje kubyuha cyane nk'umuntu rwose utagitekereza habe nawe. Cyane rwose siporo ndazikora da kuko nyine umupira w'amaguru na tennis rwose buri munsi. Good, yumva se sha. None se ubundi kina bingana iki? Yewe ndakina paka rwose umuriro muri telefone wanjye ufashize. Ariko je none jori none njya ngo shaka kuzangisha no guseka pe aho bigeze. I don't want peace. I want problems always. None ubundi hari sentence najya ngo nkorere ndagira ngo nyine nimfashe kuyikora. Nishe umuntu iyo ntero ndagira ngo uyimpindure mu gihe cya future nyine. Igihe cya future se nyine igihe cya future uzajya muri gereza. Wiki ariko jori ubundi wasinze amazi mu itorosho cyangwa wamwe igikamba ntitubimenye. Ko nyine ibyo nimara kugira nibyo inzage cyangwa nyine future tense y'iryo jambo ni uzajya muri gereza. Oh shit. Ariko jori noneho bigeze ukina amasengesho rwose y'ubwoko bwose. Ahubwo jori uranyuci rwose hari nk'umuntu ashaka kubwira kandi yambayeho rwose idasanzwe. Zikejo mu nagiye kwa muganga agiye kwipimisha virusi itera sida. Byari kuwa gatanu hanyuma nyengezeyo barambwira ati rero genda uzagaruke kuwa mbere nibwo uzabona ibisubizo byose byasohotse. Reka rero ku cyumweru ngende ngiye ku rusengero ugiye gusenga padiri atangire kubwiriza nyine abwiriza ku bantu. Padiri ati rwose mu izina rya Yesu ibintu byose mumashaka muri kino cyumweru byose bizabe positive gusa. Ngo iki none se ubwo wabigenje utera? Ngiye ako kanya nahise nsimbukira hejuru nsakuza cyane bati mu izina rya Yesu ibyo ntibishoboka. Ngiye rwose byanjye ndabizi neza ko bizaba biri negative. God have mercy upon us. Nanjye ko mfite inkuru itangaje ra. Nyine rimwe hari umugabo wari umaje kurambirwa n'ibi byose yakoraga. Nibwo nyine yifashe gutya afata umwanzuro ati reka ngende njye kuri kiliziya ngende padiri ansabire rwose imbabazi z'ibyaha byanjye byose nakoze. Oh my god. Yagera kuri kiliziya nibwo nyine se agenda yinjira nyine aho bicuriza ibyaha. None atanyirwa nyine avugana na padiri. Ubwo ati rwose padiri ndagira ngo nsabe imbabazi ko umunyabyaha rwose byandenze. None nyine padiri arambwira ati rero mwana wanjye ndagira ngo mbwire nyine ukuntu byagenze byose nta na kimwe uciye inyuma hanyuma n'Imana nayo ibiza kukubabarira. Umugabo ati rwose padiri mfite umuntu turi mu rukundo kandi rwose uwo mukobwa ndamukunda cyane kandi arankunda. Uwo mukobwa rero tumara imyaka yose 3 kandi rwose naranci inyuma naye rwose ntago nakamuciye inyuma imyaka 3 yose ishize. Ejo nyine nibwo nagiye iwabo ngiye kumusura ngeze iwabo nsanga nta muntu muri yo uretse nyine umukobwa nyine bavindimwe gusa. Noneho nyine twari turi kumwe mu nzu tugeze aho ngaho nyine sinzi ukuntu byageze turasambana. Noneho padiri abwira umugabo ati rero ndumva ariyo rwose muhungu wanjye ariko icyiza gihari ni uko nyine bimuremera amakosa nyine wakoze.
none padi nyine icyumweru cyashize nabwo nagiye kuri ofisi ngiye kumushakayo ariko ngeze usanga ntawe uriyo noneho nta wundi muntu kandi wari uhari uretse nyine umukobwa umwe wenyine bakorana gusa noneho nyine nawe birangira turyamanye. Ko bidasanzwe. Padiri ati rwose noneho ndumva mugabo ibintu byari bitangiye kuba bibi. Umugabo ati nyine padi urabona ukwezi kwashize nabwo nagiye kwa anko ngiye kumushakishayo ariko ngeze usanga ntawe uriyo uretse nyine anti wenyine wari uriyo gusa none nawe birangiye turyamanye. Noneho muri ako kanya yatangiye kumva padiri ntawe uhari yatangiye kumuhamagara arahamagara ati padi none nibwo yaje kumenya yuko nyine padiri atakiri aho hafi atangiye nyine kugenda anamushakisha. Noneho yarakomeje nyine amushakisha agenda agera naho yari yicaye asanga ntawe uhari. Noneho nyine akomeza kugenda amushakisha aho aribwo ariko anahamagara ati padiri uri hehe rwose ko nakubuze. Noneho ariko umugabo akomeza kumushakisha hasi hejuru bwa nyuma na nyuma nibwo yasanze nyine padiri yari yihishe inyuma y'imeza iri iruhande rwa piano. No. Umugabo abaza padiri ese padiri noneho ko ubishanga byagenze bite? Padiri ati rero mwana wanjye rwose umbabare pe nanjye nageze aho ngo nibuka yuko ari njye nyine uri aha ngaha nahise ngirwaye yuko wansambanya nanjye. Jori uzi ko unyibukije rwose ndi nkono none y'undi mupadiri. Abana babiri bato b'abahungu bagize gutya nyine bibi igikapu cyari kirimo amaronji ku muturanyi wabo bari baturanye aho hafi. Noneho bagezeho bahitamo nyine kuba bajya ahantu hihishe kugira ngo babashe kuba bagabana ayo maronji bari bamaze kwiba. Umwe muri abo bahungu nyine ahita avuga turabizi reka tuyimwe amarembe hafi abo tugabanira. Noneho bagize gutya basimbuka amarembo manini bagira ngo binjiye muri rya rimbi. Noneho bakimara gusimbuka amaronji abiri nyine yahise ava mu gikapu yitura hasi. Ariko noneho ntiyirirwa bayatoragura ko ari nyine bafite menshi mu gikapu nyine ahagije. Noneho haciye iminota mikeya nibwo nyine umusinzi wari wiviriye mu ibara yasinze rwose yaborewe cyane. Aciye kuri iryo rimbi nyine aho hafi ku marembo yumva noneho amajwi abiri y'abantu barimo baravuga. Amajwi nyine avuga ngo ibi ni iryanjye iri ni iryawe, iri ni iryanjye iri ni iryawe gutyo. Noneho umusinzi akimara kubyumva inzoga zose zahise zimushiramo yari yanyweye. Noneho ubwoba bwinshi ahita yiruka ngana kuri kiliziya ageze kuri padiri arambwira ati padi rwose nawe vayo ujye kwirebera pe va tujyane. Vayo noneho tugende nawe wirebere ukuntu Imana na Satani barimo baragabana imirambo hariya mu marimbi. Noneho padiri n'uwo musinzi bahise birukanka bagenda bagana hano ndi ku marimbi. Bagera ku marembo y'irimbi nibwo nyine bakomeje kumva rya jwi ririmo riravuga ibi ni ibyanjye ibi ni ibyawe ibi ni ibyanjye ibi ni ibyawe. Why are you running? Why are you running? Muri ako kanya rya jwi ririmo riravuga riteragara kuvuga noneho riravuga ati ariko se noneho ko turimo turagabana ibi ngibi biriya byo ku marembo byo turabireka. Noneho padiri muri ako kanya yahise yirukanka cyane rwose haburaho gato ngo arenga no kuri kiliziya. Yirukanse nyine asakuza cyane avuga ati rwose mutobore mutatwana turacyari bazima. Ariko toreka nkubwire uriya wari uzi ko papa wanjye agira ubwoba kurusha papa wawe? No. Ariko gusa ukuntu papa agira ubwoba uzi ko niyo ari nyinjoro arimo aragenda akabona igicucu cye byonyine bimutera ubwoba. Reka sha nimbe n'ibyo ngibyo. Okay sawa ariko nyamukeka papa utamuzi uzi ukuntu agira ubwoba uzi yuko niyo yumvisha imbunda irashe cyangwa se amajwi asakuza cyane ahita yirukanka ajya munsi y'igitanda. Ubwo uzi kugira ngo azavemo avamo umunsi ukurikiyeho. Reka sha njye noneho nkubwije ukuri papa agira ubwoba koko ku buryo mama wanjye yaraye irondo papa ajya kurarana n'undi mugore duturanye hariya hirya. Ngo iki? Agosha noneho uri ijoro rwose nk'izina ryawe pe. Toto reka nkubwire akandi kantu. Nkiri umwana papa wanjye yaguze imodoka nshyashya. Arangije icyumweru kimwe rero adutwaramo tugiye gusenga. Kandi rwose wari umunsi w'ibitangaza pe ku buryo pasiteri wacu yakoreshwaga n'Imana mu gukura abantu mu bukene. Nuko rero tuhageze pasiteri areba kuri papa wanjye maze aramubwira ati papa Jori Imana rwose yiteguye kuguha umugisha mwinshi cyane. Mama wanjye nawe ahita asimbuka cyane ibyishimo biramurenga
ngamena papa wanjye nawe ibyishimo biramurenga rwose. Nuko pasiteri ahita atwegera arambura ikiganza cye agikoza ku mutwe wa papa, arangije atangira rero kumusengera. Nuko pasiteri wacu rero ahita ahindukira yegera kuri aritari, nuko agezeho Imana igira ikintu imubwira. Nuko ahita ahagarara arahindukira rero areba papa wanjye, arangije aramubwira ngo papa Jori, icyumweru gishize waguze imodoka nshyashya sibyo? Papa aramusubiza ati yego, kandi rwose bigaragara ko bimutunguye cyane pe. Nuko pasiteri arangije abwira papa wanjye ngo Imana irambwiye ngo urufunguzo rw'imodoka yawe ugomba kurubiba mu buzima bwanjye. Naratunguwe rwose nkubitwa n'inkuba kubona papa ataregeza ahubwo anajya impaka n'uwo mupasiteri. We yafashe mu mufuka we akuramo urufunguzo rw'imodoka, arangije ahita arumuhereza. ngo ngwiki. Nka nyuma y'iminota 5 nagiye kubona papa wanjye arahagurutse asohotse mu rusengero, nta nubwo yigeze ategereza ko amateraniro y'urusengero arangira. No. Njye rwose namubonye ari gutega ataha ajya mu rugo. Nahise ntekereza ni rwose papa ashobora kuba ahangayitse pe. Nabitekereje numva mfite ubwoba kandi byananshanze. Hashize akanya nagiye kubona papa agarutse ku rusengero afite urufunguzo rw'imodoka ye yarasize mu rugo. Njya kubona atwaye imodoka yishubije mu rugo da. Numiwe rwose nibyo nari maje kubona aho ngaho. Nuko ndangije negera papa, ndangije namubaza se papa, nukubera iki bitwaye muri buriya buryo rwose? Nuko nawe ahita ansubiza ati ariko Jori, wajya ukoresha ubwonko bwawe rwose. Pasiteri yasabye urufunguzo ntabwo yasabye imodoka. No. Ariko urabizi papa rwose ni umugabo w'umunyabwenge ku isi yose pe. Ariko ikibazo cyacu kubamo nuko yaje kubyara umwana w'ikigori cyambaye ku isi yose.